noneho rero umunsi umwe azasohokaje kwiyerekana kandi azaba ari kumwe n'abamarayika be azaba ari kumwe n'abera be bose nk'uko tubivuze mu kanya kugira ngo nabo abamenyekanishe mu isi yose ko batibeshye kumukurikira amen azaturata Yesu azaturata hari iyo mbona nk'abategetsi bajya mu karere cyangwa bajya ahandi hantu bakarata abaturage babaye indashyikirwa mu bintu runaka abo baturage bibahesha ishema mu bandi baturage Yesu azaturata mu bamarayika ariko arashaka no kuzaza kuturata mu isi abise bamenye ngo burya ba bantu bahisemo neza sha tubigira ibikino tugira ngo nukwigirisha tugira ngo ntacyo zavamo none Yesu azaturata bene data nimuhumure intambwe ya kane y'ubwami bw'Imana yashakaga mu bantu n'ubwami bw'Imana mu itorero Yesu amaze gutangiza umurimo w'itorero hano mu isi nyuma y'urupfu rwe rwo kumusaraba no kuzuka kwe yari komeresheje umwuka we ubwo bwami bw'Imana bwatangiye gukora mu itorero kuva icyo gihe kugeza uyu munsi no kugeza ubwo rizazamurwa rikakurwa mu isi nicyo gituma ubona mu itorero harimo amabanga akomeye y'ubwami bw'Imana harimo kwirukana amashitani twiboneye n'amaso yacu ubwami bw'Imana bwirukana abadayimoni mu bantu twiboneye n'amaso yacu ubwami bw'Imana bukiza abantu bari abasazi biruka ku gasozi ubwami bw'Imana busenyera nyabingi n'ibindi bigirwamana abanyarwanda bo hambere basengaga bene byo bakagira ubwoba ati tubishenye byatumara abanyamasengesho tukagenda tukabisenya tukasatura amasekuru yabyo tugatwika hari naho byagiye bitabururwa babiteza abantu aho bari nyine ikuzimu mu isi y'imyuka umubiri nawe uri mu gituro ntabwo rero bose bazazamuka ariko ku nshuro ya kabiri noneho azaba aziyerekana nk'uko tugiye kubibona uko azaba ateye rero icyo gihe kuza kuri iyo nshuro ya kabiri noneho ahatazaza mu ibanga ahatazaza yihishe bizaba bimeze bite icyo gihe azaba aje nk'umwana w'umuntu niko biri bitubwira muri Danyeli ibice 7 umurongo wa 13 abari kwigiza inyigisho ndagira ngo mbasabe ikintu mugerageze wige ufite n'agakaramu uje wandika iyi mirongo Areka dutangire tubahereza ikaze mwebwe mukurikiye Kwizera Yesu TV ni chaîne nyine zivuga butumwa tugiye kuzakurikiraho inyigisho ijyanye n'ubwami bwa Yesu cyangwa n'ingoma ya Yesu y'imyaka 1000 nyine azima hano kuri iyi si ni inyigisho muzabona mu bice bitandukanye cy'ambere cy'akabiri cy'agatatu ndetse ishobora no kuzakomeza tuzagezwaho n'uyu mukozi w'Imana nk'uko mu muruzi imbere yacu reka rero dutangire tumusuhuza mwiriwe neza kandi muraho Muraho cyane bene data mwese bakurikira ijambo ry'Imana namwe abahagarariye bino binyamakuru byacu bitugezaho amakuru ni meza turashima Yesu wa utubahaye ikaze cyane nanjye nishimiye kubana namwe no kubana n'abandi bantu bose bari hirya no hino bashobora gukurikirana ibiganiro muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira abamenye ngo tugiye gufatanya nande irivuga butumwa ni kwa nzabona impakanizi yose muramenyereye cyane abatari abashyitsi kuri ibi binyamakuru nishimiye rero kuba ndi kumwe n'iyobokamana TV nanone nk'uko nababwiye ngo ni urusengero mpuzamahanga Imana yadukinguriye kugira ngo dushobore kurukoreraho umurimo w'Imana wo guhembura imitima ya benshi bashobora kubikurikirana noneho na Evangelize Romonde TV nabyo ni ukuvuga ngo kwigisha isi yacu mu batumva igifaransa Evangelize Romonde ni ukwigisha isi yacu kugira ngo dushobore kubyaza umusaruro ivuga butumwa rigere ku bantu benshi mwese rero nabibwiraga kandi ngira ngo nk'uko umunyamakuru aduhaye ikaze nanjye mbahe ikaze mu ijambo ry'Imana
hari icyo nshaka ko twigishaho kijyanye abantu benshi bagenda bibaza bakavuga ati se koko kuvuga ngo Yesu Kristo azima ingoma hano ku isi ubwami bwe buzayobora ku isi abantu benshi babishyira mu buryo bw'umwuka bakavuga se Yesu koko azagaruka mu isi yongere nyine yima ingoma ayobora isi yose ab'umwami w'isi bizagenda gute abantu benshi babyibaza ibintu bitandukanye ntekereza yuko ari byo tubagireho umugisha mwabasha kudusobanura cyangwa mukatwe gisha iryo somo ko abantu b'inararibonye kandi muzweho kuba abantu bazi ijambo ry'Imana mukadufasha kugira ngo abantu baze gusobanukirwa murakoze cyane iyi ni nyigisho nziza nubwo ikunda gukomerera benshi kuyivuga ariko hamwe n'umwuka wera nkuko twabisengeye kandi twaranabisengeye ndizera yuko ari inyigisho ishobora guhembura imitima myinshi cyane cyane igamije kwereka abantu hazaza habo kugira ngo twicare tuzi bidutegereje hari imbere ni kimwe mu nyigisho mu bice bigize inyigisho zo kugaruka kwa Yesu hari aho twabitangiriye hari naho tuzabikomereza ariko uyu mwanya tugiye gutaruka ibice byinshi dukurikijeho abakurikiye inyigisho yo kuza kwa Yesu tubanze tuvuge ku by'ubu bwami bwa Kristo hano mu isi kugira ngo bikore abantu mu rujijo no mu gihirahiro bamenye neza ingaruka y'ubukirisito n'agaciro kabwo kubategereje kuza kwa Yesu yego tudatinze rero reka mbahe umwanya nyine kugira ngo mwinjire mu nyigisho Imana ibafashe kandi ibakomeze mureke mube impanda ubundi yo ize yivugira amen murakoze cyane nange mbyakiriye mbyishimiye nkaba ngira ngo uyu mwanya rero dutangize nubundi ijambo ry'Imana turatangiza ijambo ry'Imana rigaragara mu gitabo cy'ibyahishuwe ndetse turasoma no muri Matayo igice cya gatatu kugira ngo twumve neza icyo Imana ishaka kuganira natwe muri izi nyigisho tudatinze rero reka tubanze dusenge Imana kugira ngo dusabire imitima y'abagiye kwakira ijambo bose aho bazaba ari hose ku isi kugira ngo bazaryoherwe naryo kandi rizabakuze ribageze ku buzima bw'iteka Mana yacu nyir'ububasha n'ubushobozi turagushima kuko uri Imana yaduteguriye ibihe byiza ukaduha Bibiliya mu rurimi twumva neza kugira ngo natwe Abanyarwanda n'abumva Ikinyarwanda bari hirya no hino ku isi bashobore gukurikirana neza ijambo ryawe kumugisha izi nyigisho zigira umumaro zikora umurimo wazo mu mitima y'abantu nange uvuga zingarukeho zingirira umumaro kandi umpaze ibyiza biva mu ijuru amavuta y'umwuka wera tuyobore muri byose kugira ngo dukomerere mu byo twizeye urakoze ko witeguye guhembura imitima no gufasha abantu bose biteguye kwakira ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu amen reka rero hamwe n'iyi nyigisho nziza yerekeranye n'ubwami bwa Yesu Kristo cyane turibanda ku bwami bwe hano mu isi turasoma mu byahishuriwe Yohana igice cya 20 igice cya 20 turasoma duhereye ku murongo wa 4 twumve ikijambo ry'Imana ritubwira kuko niryo rituyobora ntabwo tuvuga ibintu by'ibihimbano dukuye mu mitwe yacu tuvuga ibyo duhawe n'umwuka wera kandi na Bibiliya ni umwuka wera wayeduhaye yirwa impumeko y'Imana inspiration de Dieu nicyo gituma rero iyo tubumbuye Bibiliya burya tuba dusa naho dufunguye amatwi yacu ngo twumve imvugo y'Imana igice cya 20 n'umurongo wa 4 mbona intebe z'ubwami mbona bazicaraho bahabwa ubucamanza kandi mbona imyuka y'abaciwe ibihanga babahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana aribo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo barazuka bimana na Kristo imyaka 1000 uwo ni wo muzuko wa mbere abapfuye basigaye ntibazazuka iyo myaka 1000 itarashira kandi ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi n'uwera urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo ahubwo bazaba abatambyi b'Imana na Kristo kandi bazimana nayo iyo myaka 1000 bazimana nawe iyo myaka 1000 iyo myaka 1000 nishira Satani azabohorwa ava aho yarabohewe azasohoka ajye kuyobya amahanga yo mu mfurukenye z'isi
Woji na Magogi. Kugira ngo ayakoranyirize intambara, umubare wabo ni nk'umusenyi wo ku nyanja. Amen. Reka tube tugarukiye aho ngaho, tutaza kwinjira mu bindi bintu bikatwinjiza ahandi hantu hatari mu isomo. Noneho Matayo, ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo, uko bwanditswe na Matayo, igice cya kane nk'uko nari maze kubivuga, turasoma rero cyangwa duhere ku gice cya gatatu. Igice cya gatatu, umurongo wa mbere, haravuga ngo icyo gihe Yohana umubatiza araza yigishiriza mu butayu bw'i Yudaya, yigisha agira ati, mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Amen. Noneho muri cya gice cya kane, umurongo wa 17, haravuga ngo Yesu ahera ubwo atangira kwigisha avuga ati, mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Amen. Aya ni amagambo ngira ngo tuganireho, aze kutwinjiza neza muri iki kibazo kwatangije izi nyigisho zacu. Murumva ko ari Yohana umubatiza mu itangiriro rya mbere yaravuze ati, mwihane, nicyo kintu yahereyeho, mwihane kuko ubwami buri hafi. Hari impamvu yabivuze, turaza kuyigera. Na Yesu nawe atangiye kwigisha, niryo jambo rya mbere yatangiriyeho, ni ijambo ryo kwihana ariko ku mpamvu. Mwihane kubera iyi mpamvu, ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Hano rero Matayo, ubutumwa bwiza bwa Matayo, ubundi babwita ubutumwa bw'ubwami cyangwa ubutumwa bw'umwami, Evangile di Royaume, kubera yuko ubusangamo iby'ubwami bwa Yesu Kirisitu, uburyo bwagize ububasha bwabwo akiri no mu mubiri hano mu isi, bukagira ububasha bwabwo mu gihe yapfaga ageze kuzimu, muzi byabaye uko Matayo abitubwira mu bice 27, guhera ku murongo wa 51, ibyabaye ageze ku musaraba, ibyabaye amaze gupfira ku musaraba, bitangaza bitanu byabaye amaze gupfira ku musaraba, isigatigita, ibitare bikameneka, ibituro bigakinguka, indumbi nyinshi z'abera zari zasinziriye zikazurwa, maze amaze kuzuka bakinjirana nawe mu murwa wera, bagakora karasisi bakabonekera benshi, bigaragara ngo ubwami bwa Yesu bwageze ku nsinzi ya nyuma yo gutsindira amahanga n'abantu bose. Nicyo gituma yatsinze n'urupfu akazamuka mu bapfuye, kandi azamukanye imfunguzo z'urupfu n'izakuzimu. Bigaragara ngo yatangaje ubwami bw'Imana n'ikuzimu, azamurayo n'abantu b'abakiranutsi ba kera bari barakingiraniweyo. Ni ubutumwa bw'ubwami kuva avuka, uburyo yavutse akavukira i Betelehemu nk'uko Matayo n'ubundi abivuga. Aha abami b'Abayuda bavukiraga mu murwa wa Dawidi, agakora imirimo ya cyami irimo n'ibitangaza byo kwerekana ubumana bwe, harimo kuzura abapfuye, ubwami bw'Imana buzura abapfuye, bugahagurutsa ibirema, bugahumura impumyi, bukerekana yuko koko ari umwami udasanzwe. Ndetse n'Abayuda bigeze bavuga ati, uyu muwana tumwimitse akatubera umwami, agakomeza gukoresha buriya bubasha bwe, yadukubitira ingoma y'Abaromani batwigaruriye bakatugira ingaruzwa muheto. Nuko umunsi umwe bashaka kumwimikira i Yerusalemu, ariko arabwira ngo no, ubwami bwanjye si ubwiyi. Yesu afite ubwami rero yaranabwemeye, abwira Abayuda yuko bwabaguye gitumo ntibabumenye, ariko yemeye ko ari umwami kandi ko afite ubwami agomba kuzatangaza. Noneho rero nk'uko Bibiliya ibiduhamiririza, kugaruka kwa Yesu Kristo kukaba kugizwe n'ibice bibiri nyamukuru by'ingenzi. Twavuze igice cya mbere, ntiturakirangiza, ibigendana n'uburyo azagaruka twari tubigarukirije ku bitangaza yavuze bizerekana yuko azaza, kandi ku gihe cyo kuza kwe cyegereje. Ibitangaza cyangwa ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu, ntabwo ari ibitangaza, ni ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu. Twabivuzeho abajya ku mbuga nkoranyambaga, abajya kuri uru rusengero rwacu Iyobokamana TV, Evangelizero Monde TV,
muzabona ibyo kwavuze mu bimenyetso 14 Bibiliya yatangaje ku mugaragaro ibyavuzwe na Yesu ubwe n'ibyavuzwe n'abahanuzi ba kera bizaba byerekana yuko umwami Yesu Kristo umaze imyaka 2000 adutangarije itangazo ry'uko azagaruka ibizaba bigaragaza imperuka neza y'ibihe no kwitegura ko agiye kuza twarabibonye tubona n'uburyo byagiye bisohora mu binyejana bigiye bitambuka kugeza ibyinshi byasohoye muri iki kinyejana cya 20 tuvuyemo reka noneho muri iki cya 21 naho biri kugenda byihuta cyane ibyo byose twarabyize tuziga n'ibindi bijyana noneho no kuzamuka kwitorero nyirizina tuziga nibyo rizakora rigeze mu ijuru tuziga ubwami bwa Yesu Kristo ariko uyu mwanya ndagira ngo tuze kwibanda ku bwami bwe nyirizina ku karubanda ku mugaraga nubwo bwagiye bugira ikihe cyo kubaho mu ibanga ariko tibizakomeza kubibanga Yesu azageraho atangaze iritangazo ry'ubwami bwe ku mugaragaro abe umwami abantu bose amahanga yose akoranira imbere nguko rero bibiliya biduhamiriza kugaruka kwe kugizwe n'ibice bibiri nyamukuru by'ingenzi igice cya mbere no kugaruka agahagarara mu bicu agahamagara itorero rye mu mbaraga z'umwuka wera n'ubusozi bw'umwuka wera abapfuye bamwizera bakumva iryo jwi bakazamukana imibiri y'umuzuko apani yingiye bahambanwe dore ko izaba yarashangukiye mu bituro ntabwo izaba ikiriho hari abajya babyimagina bakavuga bati ese umuntu ko azaba yaraboze n'amagufa n'iki cyose kwazazuka gute nababwiye ko kubitekereza gutyo ni ugutekereza iby'umwuka mu mubiri kandi ntibishoboka ubwo bibiri biduhamiririza nimwe bizabaho nitwe bizabaho mureke tuzabibona tubigezemo uko wagiye kubona ukabona uvuyemo umuntu w'umugabo ukabona uvuyemo umuntu w'umusore ukabona uvuyemo umuntu w'ingumi utazi iyo waturutse waraherutse nyine uri uruhinja ntunamenye mu buhinja bwawe uko wari umeze uko utaruzi uko wari uryamye mu nda ya nyokuru urusoro none ukaba uri uwuriwe ukaba ufite amatwi yumva ijambo ry'Imana ukaba ufite amaso areba ukaba uri umuntu normali wuzuye ni ku munsi umuzibona mu kindi gihe udashobora kwimagina none ngo ugishyikire dushonje duhishiwe ibyo kwibazaho tuzabibona mu gihe cyo kugaruka ku mwami Yesu n'uburyo tuzazuka ntibitureba ahubwo ikitureba ni ugutegura neza uko tuzazuka tumeze n'uko tugiye kuzapfa tumeranye n'Imana kugira ngo tube twiteguye neza kuzazukira ubugingo buhoraho tubitegura none rero muri iki gihe gito cyane tumara muri uyu mubiri niho dutegurira ahazaza n'ibi byose bituri imbere bivuga iby'ubwami kuza kwa Yesu rero ubwa mbere azahamagara abapfuye bamwizera bazuki abazaba bakiriho nabo kuko ntazarindira ko abantu bose ku isi babanza gupfa bibiliya itubwira mu Batesalonike yuko bazahindurwa bagahabwa imibiri kuko iyi mibiri kwambaye none ni imibiri ya burebure Pawulo ayita shitingi ayita ihema ntayita inzu nyanzu bivuga ngo shitingi ni inzu isenyuka vuba ishobora gusenywa n'umuyaga amashitingi akaguruka mujya mubireba mu nkambi z'impunzi ntabwo bafite amazu y'ubuturo nyabuturo ariko imibiri yo mu ijuru tuzahabwa mu muzuko akayita inzu inzu iridire ikomeye rwose ni imibiri ndakumirwa itegerwa n'ibindi bintu byegera iyi mibiri ya hano mwizi bazahindurwa rero bazamuke babiyobowemo n'umwuka wera kuko uhamagawe ngo zamukuze hano ntiwamenya huye ariko uyu mwuka wera w'Imana azadufasha kuzamuka dusanganire Yesu Kristo atakandagije ibirenge bye hano mwizi noneho kandi n'intego zizamuzana ubwa mbere zinyuranye na none n'intego zigiye kumuzamuzana ubwa kabiri birumvikana ko Yesu azaza kabiri rero Yesu amaze kuzamurirwa ku musozi wa Elayono abamarika babonekeye abigishwa be barababwira bati Yesu bakuwemo akazamurwa mu ijuru azaza atyo nk'uko mumubonye agenda ikingiki abamarika bahanuriye ku uyu musozi Yesu yazamuriweho bamanutse mu ijuru bagasanga abigishwa be aho bari bateraniye ku musozi wa Elayono kiragaragaza neza yuko uko bamubonye agenda n'ubundi ariko bazamubona agarutse icyo rero nicyo gihe cye cyo kugaruka ku nshuro ya kabiri
bazongera kumubona isizubura amasi murebe ubwa mbere araza ari ibanga ry'abakiranutse gusa bamwizera bamwemera bapfuye bamwizera na nibazahamagara bonyine ni ukuvuga ko abandi bapfuye bo bazaguma mu bituro bazaguma iyo ngiyo muri sejour de moro aho bari nyine ikuzimu mwisi y'imyuka umubiri na uri mu gituro ntabwo rero bose bazazamuka ariko ku nshuro ya kabiri noneho azaba aziyerekana nkuko tugiye kubibona uko azaba ateye rero icyo gihe kuza kuri iyo nshuro ya kabiri noneho ahatazaza mu ibanga ahatazaza yihishe bizaba bimeze bite icyo gihe azaba aje nk'umwana w'umuntu niko biri bitubwira muri Daniyeli bice 7 umurongo wa 13 akabitubwira Yesu ubwe muri Matayo ibice 24 umurongo wa 13 akabitubwira mu byahishuwe igice cya mbere umurongo wa 12 kugeza ku murongo wa 17 abari kwigiza inyigisho ndagira ngo mbasaba ikintu mugerageze wige ufite n'agakaramu uje wandika iyi mirongo ubundi nawe usigara ukora nk'uzatanga nk'uzahabwa ikizamini nshobora no kuzagira ikindi gihe ntegura ikimeze nk'ikizamini cyo kugira ngo mbabaze ibibazo kugira ngo iri somo tumenye neza ko ryacengeye mu bantu bagiye kuryakira ubwo rero iyi mirongo yo muri Bibiliya twabona umwanya wo kugenda tuyisoma yose ariko ni isomo ridusaba kuvuga imirongo myinshi yo muri Bibiliya kugira ngo abantu batagira ngo ahari ni ibintu by'ibihimbano turi kuvuga ni ibintu bifite inkomoko bifite imbaraga bitazabura kuba byanze bikunze wabihinyura utabihinyura abisi babyanga batabyanga babyemera batabyemera ntikizatuma bitaba twebwe abera b'Imana isumba byose tubitegereje nk'ibyavuzwe nitabasha kubeshya kandi nirwe bibikiwe tuzabibona haleluya uko azaba ateye rero nicyo navugaga mbabwira iriya mirongo tumaze kuvuga ikindi abari mu isi bose bazamubona kuza kwe ubwa mbere aje gutwara itorero bizaba ari ibanga icyo gihe niho abamwizeye gusa bonyine aribo bazamubona bazumva impanda bakazamurwa ari naho bazahindurwa bagahabwa imibiri ibigenewe kwiye kuba mu ijuru kuko iyi mibiri yacu ntishobora gusipora ubwiza bw'ijuru ngo ibubemo Bibiliya rero irabiduhamiririza bivuga ko amaso yose yo mu isi noneho azamureba wabibona mu byahishuriwe Yohana igice cya mbere n'umurongo wa 7 ukabibona muri Zekariya umuhanuzi Zekariya igice cya 12 n'umurongo wa 10 hatubwira ko noneho hazaza kukarubanda kumugaragaro agatunguka mu bicu n'ubundi niko Bibiliya itubwira kuko ngo abari mu isi bazamubona bubuye amaso dore ubwami dore umwami dore ibibaye bamwe ntibazaba bazi byari byo ariko hari abantu burya bajya bumva ijambo ry'Imana nubwo batari hagaciro bazabimenya bati ibi ni bya binda abakristo bajyaga bavuga dore akabaye ku bicu cyo gihe rero tuzahindurwa noneho abari mu isi kandi bazamubona n'amaso yabo nk'uko ijambo ry'Imana ribitugaragarije Imana yacu ihabwa icyubahiro ikindi tubona hano bizatungura abo mu isi yose nk'uko mu kuzamurwa kw'itorero bizatungurana bigatungura abakristo mu nsengero bigatungura abantu batari bazi ko biri bube bigatungura abageni bari bagiye gushyingirwa bigatungura abantu bari bari mu mishinga runaka bigatungura amakorali bigatungura nuko cyane cyane ku bazasigara bazavuga bati turatunguye Yesu yagarutse bazaba bati ntitwari tuzi ko aza vuba gutya kwagira ngo haracyasigaye umwaka kwagira ngo haracyasigaye imyaka byari byaravuzwe imyaka n'imyaka kuva kera ntabwo twari tuzi noneho ko igihe cyabyo kigeze adusanze duhuze duhugiwe none dore turasigaye bizatungurana kandi umwami ntiyabiduhishe bene data yarabitubwiye ngo nguko ibise bitungura umugore utwite niko no kuza k'umwana w'umuntu bizamira
aravuga ngo nuko rero mube maso buri gihe muhore muri maso kuko mutazi umunsi bizaba ku giti cyawe ku giti cyanjye buri muntu wese ku giti cye asabwa kuba maso akabera maso ubuzima bwe bw'umwuka tabwo ari kuba maso mu kivunge muri rusange ahubwo ni buri wese ukajya umenya uko uryamye umeranye n'Imana n'ujya kuburira kuryama n'injoro ukajya umenya uko ugiye mu kazi umeze ukajya umenya uko utashye umeze uvuye mu kazi ukareba yuko nta bintu byakwanduje byashobora gutuma impanda ivuze mu gicuku wasinziriye waza gusigara tugomba rero mu gihe twihanye ibyaha tukizera Kristo dusabwa guhora turi maso naho ubundi bizatungurana kandi no kuza kwe ubwa kabiri nabwo abari mu isi abami b'amahanga abaperezida abagize amaguverinoma inteko zishinga amategeko abayoboye igisirikare n'igipolisi abari munsi y'ijuru abakire abakene abakomeye aboroheje bose bizabatungura nta mirwano izabaho ngo araje reka tumurwanye azaba nyine ari umwami noneho ari umwami uri mu mbaraga z'Imana uri mu bumana kumwe bamutegerezaga bamutekerezaga niko azaba ateye noneho ikindi tubona ko azaba ashagawe n'abamarayika tubisoma mu rwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike igice cya mbere umurongo wa 7 n'uwa 8 ijambo ry'Imana ritubwira neza ko azahishurwa ava mu ijuru azanye n'abamarayika b'ubwiza bwe b'ubutware bwe ahora inzigo abatemeye Imana ikindi kandi hano sabamarayika gusa azaba ari kumwe n'itorero rye haleluya amen itorero rye azaba ari kumwe naryo none itorero muravuga ngo mbese bimeze bite ubwo Yesu yasubiraga mu ijuru itorero rye yasize aribwiye ko azarizamura by'Imana rizazamurwa nyuma y'uko rimaze gupimwa imirimo yabo ni igikorwa kizakurikiraho nyuma y'uko rizamuwe azaripima imirimo ryamukoreye ayigenzure ko yakoranwe kwera no gukiranuka narangiza aritacya amakamba namara kutaka amakamba buri wese bamaze kwambika iyo myenda y'urwererane y'ijuru nta rurimi mfite rwari wasobanurira uko bizaba bimeze ngo mbabwire uwo mweru no kurabagirana kuko tuzaba tumeze bizaba byifuzwa n'abami bizaba byifuzwa n'abagaba b'ingabo bizaba byifuzwa n'abantu b'ingeri zose aba banyemari ku isi n'abashoramari bakomakomeye bazaba byifuza kuba basa n'umwe mu bakirisitu wabaye gutyo Yesu azatugira ntibabihabwe kubera ubutunzi bwabo n'ubwenge bwabo ariko abera b'Imana tuzabihabwa ku muntu tumaze guhindurwa rero gutyo kwambaye amakamba y'izahabu Yesu azadushorera atujyane mu birori yasize atubwiye aho tuzasangirira vino nshya yateguye tuzabyiga mu icyo gika mu mbabarire ntabwo twagenda tuvugira ibintu mu bindi icyo gika nitukigeraho tuzabinoze neza ubwo rero abajyane muri ibyo birori afite intego nyamukuru yo kubamurikira Imana data wa twese ati ngaba babandi nacunguje amaraso yanjye ngaba batumye ngira za nkovu mwambonanye ngarutse mu ijuru mugatangazwa nuko ngarutse mu ijuru mfite inkovu nararimanutse mujya gucungura abantu nta nkovu mfite ariko dore ngaba abatumye ngira izi nkovu amen dore ngaba batumye ngira iyi nkovu yo mu rubavu dore ngaba batumye ngira iyi nkovu y'ikamba ry'amahwa nambitswe ku bwawe azaba murikira Imana mu birori bibiri itubwira ko Imana izahagurukana ikaduhereza ikatwakira mu bwami bwo mu ijuru ikatwakira mu gihugu cy'ijuru abamarayika bose b'Imana bakanezerwa abacuranzi bo mu bamarayika bakaducurangira kugira ngo twishimire kuba mu birori by'umukiza wacu Kristo Yesu ibyo yasize avuze ubwoko bw'iyo vino yavuze ngo tuzayisangirira mu bwami bw'Imana ntimuyimbaze nzaba ndi kumwe namwe ahubwo turebana nyina kana ko mujisho tuvuga tuti ngibi bya bindi twajyaga twumva haleluya Imana rero idufashe kugira ngo tuzabe duhara ahubwo hari amatsiko abantu bagira bakabaza bigeje tusobanurire tugere neza ko kandi ko kuzaba kameze nuko nawe yaba ari umuntu rero umeze nk'umuteka mutwe akiha kuvuga n'ibyo umwuka ataduhaye kuvuga n'ibyo ataduhaye kumenya icyo nabimenyeho nkibwiwe na Bibiliya nk'uko mbabwiye nzaba ndi kumwe namwe tuzabyirebera imbona nk'ubone tubirimo nimureke dukiranuke gusa naho ubundi ibyo ni ibyacu mu izina rya Yesu wabiduteguriye noneho rero
azaba ari kumwe rero n'iryo torero. Iryo torero nyuma rivuye mu ibyo birori. Ibyo byose Bibiliya mu mvugo y'umwuka ibigereranya n'igihe cy'imyaka 7. Ya yindi 3 n'igice ya mbere bari gupimwa imirimo, bari gutakwa makamba, bitegura kujya mu birori nabyo bazamara mu imyaka 3 n'igice mwisaho bavuye. Inkoti zaba iri kuririmba. Icumu rizaba rinywa amazi. Bya bitwaro byose bya kirimbuzi bizaba noneho marayika yabibohoye ngo bene Adamu basubiranemo. Hazaba kaga gakomeye, umubabaro ukomeye muri iyo myaka 7 nubwo mama uwo mubabaro uzaremera cyane mu bwoko bwa Aburahamu, ariko n'amahanga ntazaba yorohewe. Ibyo n'abantu bakunda kubyibazaho cyane, uburyo ki isi izaba imeze nyuma yo kuzamurwa kwitorero. Nta mahoro azaba arimo, ni habisi basigaye n'abakristo basigaye basigajwe nuko bara abakristo b'idini gusa badatunze agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu by'ukuri. Bazamenya bati buryo itorero rata ryari ridufatiye runini kubana naryo mu isi, byari bitumye dutegeka neza, tuyobora neza, ibintu bimeze neza. Bazamenya ku itorero nubwo none hari abihakurisuzugura ngo ntacyo rimaze, ngo iby'ubukristo bakabikuba na zeru, ariko uwo munsi nirimara kuva mu isi bakabona ibiyibayemo bitagira rutangira. Abayobozi bakomeye babuza ababumvira, ibintu byadogereye, amavuriro yakinzwe, amasoko yabonye bene yo Antikristo yigaruriye ibintu byose, kubibamo bisaba kubanza gutuka Imana ugakirwa ikimenyetso cyo gusinyira Satani kubayuwe. Mu byukuri bazamenya kwitorero burya bwari ubwoko bw'Imana. Yesu adufashe dukomeze kuba mu itorero, ariko tuzabe naho handu rizahungishirizwa akaga k'ibyago by'imperuka. Nyuma y'ibyo byose rero niho Kristo azagaruka, agarukanye na baba marayika twavuze, amanukane na rya torero rye babera be, kuko agomba kuba umwami. Itorero nk'umugeni we rikaba ari umwami kazi, twabisomye mu byahishuwe ngo abakiranutsi b'Imana bakimana n'umwami wabo Kristo Yesu imyaka 1000, ari nabyo tugiye kwinjiramo. Mbere yo kubigeraho ariko twibukiranye ko ibyo tumaze kuvuga nabyo tubibona mu gitabo cy'umuhanuzi Zekariya ibice 14 umurongo wa 5, tukabibona mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi ibice 3 umurongo wa 4, tukabibona mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero igice cya mbere umurongo wa 6 n'uwa 7. Yesu azaba ari kumwe n'abera be bose, itorero rye ntabwo azadusiga iyo mu ijuru ngo aze mu isi wenyine. Tuzagarukana kubera impamvu ngiye kubabwira mu kanya. Noneho rero aho azamanukira, ijambo ry'Imana ritubwira ko azamanukira nyine ku musozi wa Elayono, kuko ubwo yazamurwa agasubira mu ijuru yazamukiye kuri uwo musozi wa Elayono, kandi abamarayika barabwiye ngo uko mumubonye agenda azamukiye hano n'ubundi niko muzamubona agarutse. Noneho bajya muri Zekariya ibice 12 umurongo wa 4 hakatubwira ko uwo musozi yazamukiye hasubira mu ijuru ko ari wazongera kumanukiraho. Ni muri Aziya, mu gihugu cya Isirayeli, muri Yerusalemu rwagati, mu burasirazuba bwa Yerusalemu niho umwami wacu azamanukira. Ibyo biri mu buhanuzi bwa kera mbere yuko avuka, biri no mu buhanuzi bw'isezerano rishya. Amena, uko mumubonye agenda azamukiye kuri uyu musozi ni ku munsi umwe muzamubona agarutse n'ubundi kandi kuri uyu musozi. Zekariya 14 umurongo wa 4. Imana idufashe kumva neza aya magambo, tunibuke ko itorero Yesu yacunguye rigomba nyine kuzaba riri kumwe nawe kuri uwo musozi. Abamarayika barabihamije nk'uko tubivuze, kandi Imana idufashe kubyumva neza no kubisobanukirwa. Noneho rero tubonye uko azaza n'intego zizamuzana. Uhereye kera kose ubuhanuzi bwahanuye ibya Yesu bwagaragaje ko azaba umwami. Mbere yuko tureba imiterere y'ubu bwami rero noneho bwo kumugaragara mu mubiri, noneho adashaka kubuhishahisha mu mashusho,
reka tugira ibyo tuvuga kubijyanye n'intego zizamuzana hano mwisi kuki ubundi Yesu atagomba kureka ngo itorero ryigumanire nawe iyo ngiyo mu ijuru akora ibirori birangire tubyagire mu ijuru birangirira hisishire bigende gutyo hari intego rera afite Bibiliya duhamiririza zigomba gutuma byanze bikunze aza gutegekera hano mwisi nkuko twabivuze mu gice kibanze no kuvuga igice cyo kugaruka kwe ubwambe intego yo kugaruka kwa Yesu hano mwisi itandukanye cyane na zantego zo kuza kwe bwa mbere aje kubicuga kwa ritorero dore zimwe rero muri izo ntego duhamiririzwa n'ibyanditswe byera byanditswe byera birwerekana intego zizamuzana iyambe kwiyerekana ubwe no kugaragaza itorero rye amen ubitorero ntiriragaragara babona turabirabura nkabo batipuni babahungu n'abakobwa bo kwa runaka babona barwara tukarwara bati serame mishoze kubabizera uwo mwami wabo byose nicyo kimwe narwe turi bamwe niteka mutwe ry'abanyamadini ahubwo kuba babona bapfusha tugapfusha bagira ingumba zitagira abana bakabona narwe abizera imana turadukwamo n'ubugumba nibindi byago bakabona turabisangiye bagashyingura babo tugashyingura bacu baratwitiranya kuko dusangira ibyago ariko harabarimbye bavuze ngo hora wihorera ibyacu saho bicira nubwo dufite ibyago dusangiye ariko nibategereze gatoya bazamenya ko muri ibi byago byacu tugashima Imana mu munezero tugashima Imana twagira amafaranga makeya cyangwa menshi tugashima Imana twagira mu nzego zikomeye tugashima Imana abandi bagira batugeze muri urwo rwego ntabakwiriye rwose gukomeza muri ibyo by'ikirokore ntabakwiriye gukomeza muri ibyo by'igikirisitu ariko twe tukaba tuzi banga twibitseho yuko kubaha Imana kwacu turi gutegura neza kuzajya kwava nk'abantu nyabantu bakomeye azaba rero azanwe no kugira ngo yiyerekane ubwe kandi yerekane n'itorero ko burya nubwo abantu basaga nubwo bari abazungu nk'abandi bazungu bakaba birabura nk'abandi birabura bakaba abanyabyago nk'abandi banyabyago bakaba abanyamubiri nk'abandi bambaye umubiri ariko azaba ashaka kwiyerekana ubwe no kwerekana itorero rye Kristo amaze imyaka ibihumbi ahishwe mu maso y'abantu nubwo yigeze aba mu isi igihe gito ariko nabo yaje mu bene Aburahamu abisiraheli ntibamwemeye yarabizi ko batamwemera ariko yibitseho ibanga ry'uko ari Imana yabamanukiye ubibona mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohani igice cya mbere murongo wa 11 n'uwa 12 uyu munsi ari mu buturo bwera bwo mu ijuru ng'umutambyi mukuru ashagawe n'abamarayika ibihumbi n'ibihumbi kandi araho ngaho adusabira noneho rero umunsi umwe azasohokaje kwiyerekana kandi azaba ari kumwe n'abamarayika be azaba ari kumwe n'abera be bose nk'uko tubivuze mu kanya kugira ngo nabo abamenyekanishe mu isi yose ko batibeshye kumukurikira amen azaturata Yesu azaturata hari iyo mbona nk'abategetsi bajya mu karere cyangwa bajya ahandi hantu bakarata abaturage babaye indashyikirwa mu bintu runaka abo baturage bibahesha ishema mu bandi baturage Yesu azaturata mu bamarayika ariko arashaka no kuzaza kuturata mu isi abise bamenye ngo burya ba bantu bahisemo neza sha kwe tubigira ibikino tugira ngo nukwigirisha tugira ngo ntacyo zavamo none Yesu azaturata bene data ni muhumure uze kwiherera ubisome mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo ibice 9 umurongo wa 24 kugeza 28 ubisome muri Zekariya ibice 12 umurongo wa 5 ubisome mu rwambere rw'Abatesalonike ibice 3 umurongo wa 13 kandi ubisome mu rwandiko rwanditswe na Yuda umurongo wa 14 n'uwa 15 rugira igice kimwe murabizi
iyo mirongo iraguhamiririza yuko ibyo kanezi yo ndimo mbabwiye kw'iki gice atari iteka mutwe atari ibihimbano by'abantu azaba ashaka kwiyerekana ubwe noneho ku mugaragaro kumwe bashatse kumwibika yo rusare makanga uwo muzaba ati okay noneho nta ruhari mu bifitemo naje ndu umwami amen ibyo rero bibiri tugira ko amaso y'abari mu isi bose azabireba azamubona ndetse na bamwe bamubambye abayisiraheli nabo bazamureba ati nguriya urecya ndi Kristo wari utuzengereje ngo niwe Mesiya nguriya rata azaba afite ingufu ze k'imitako yabere nguriya rata nguriya wasogokuruza bacu babambye burya niwe wari Kristo by'ukuri niwe Mesiya wasizwe n'abamucumise nabo bazamureba bamucumise imisumari amacumu byanditswe mu byahishuriye Yohana igice cya mbere murongo wa karindwi ukabibona no muri Zekariya ibice 12 murongo wa 10 aho hatwereka neza yuko abari mwinsi bazamwirebera imbona ngubone ubwo azashinga ibirenge bye ku musozi wa Elayono abamwizeye bazahera ko berekanwe nawe bari mu bwiza nk'uko tubisoma muri Zekariya igice cya 14 umurongo wa 14 kandi no mu Bakolosayi igice cya 3 umurongo wa 4 kizaba ari igihe cy'icyubahiro ku itorero na Kristo nyiraryo baziyerekana imbere y'amahanga yose muvuge ngo amen noneho rero izo ni intego ya mbere izamuzana ni ukwirekana ubwe no kwerekana itorero rye icya kabiri azabazanwe no gucira urubanza inyamaswa yo mu byahishuwe dusoma umuhanuzi w'ibinyoma n'ingabo zabo kubera ko iyi nyamaswa andi Kristo uwo bibiri yitubwira yivuye inyuma uburyo azakora amarorerwa nyuma y'uko itorero rivuye mu isi agateza isi umubabaro ukomeye ndetse n'umuhanuzi w'ibinyoma bazaba bogojoje isi bayiteje akaga n'umubabaro ukomeye ku bw'imbaraga bahabwa n'ikiyoka ibyo ni ibintu bishoreranye mu gitabo cy'ibyahishuwe bazaba bateranije abami bo mu isi n'ingabo zabo kugira ngo bonone umurwa wera Yerusalemu umurwa ukundwa cyane no gutsemba h'Abayuda bose nk'uko Zekariya yabihanuye mu bice 12 umurongo wa mbere kugeza ku 9 no mu bice 13 umurongo w'8 kugeza 14 hatwereka neza uburyo bizaba bimereye Abayuda kandi n'uburyo Yesu azazanwa no kugira ngo acire urubanza iyo nyamaswa andi Kristo acira urubanza umuhanuzi w'ibinyoma acira urubanza na cya kiyoka igihe rero bazaba bagiye kumaraho Abayuda nibwo Kristo azamanuka mu ijuru n'ingabo ze n'abera be abo bagizi be banabi bazashaka no kurwanya Kristo babonye atungutse ku bicu ari ku ifarashi y'umweru reka tubisome mu byahishuwe tujye tunyuzamo dusome n'imirongo mike kugira ngo n'abadafite bibiliya batagira ngo wende imirongo ndi kubabwira ntibaho ibyahishuriwe Yohana igice cya 19 umurongo wa 11 haravuga ngo mbona ijuru rikinguye kandi ngiye kubona mboni farashi y'umweru uhetswe nayo yirwo kwizerwa kandi uwukuri ni uci imanza zitabera akarwana intambara zikwiriye amaso ye ni ibirimi by'umuriro no ku mutwe wafite ibisingo byinshi kandi afite izina ritazwi n'umuntu wese keretse we wenyine yambaye umwenda winitswe mu maraso kandi yirwa jambo ry'Imana amen ingabo zo mu ijuru ziramukurikira zihetswe n'amafarashi y'imyeru zambaye imyenda y'ibitare myiza yera kandi itanduye mu kanwa ke havamo inkota ityaye kugira ngo ayikubite amahanga azayagize inkoni y'icyuma yengesha ibirenge mu muvure w'ingazi y'umujinya w'imana ishobora byose kandi ku mwenda we no ku kibero cye afite izina ryanditswe ngo umwami w'abami akaba umutware utwara abatware amen oh yes ashimwe cyane ngo abami bo mu isi n'ingabo zabo bakoranira kurwanya uhetswe na ya farashi n'ingabo ze aya ni amagambo rero akwereka ko
bazafatwa mbiri bagahanwa nta kinyabubasha na kimwe munsi y'ijuru nta bacuri intwaro za kirimbuzi nta Amerika nta Europe nta Korea nta Bwongereza nta Bufaransa nta gihugu kiyita yuko gifite za arumen kriyeri ngo ku buryo zizashobora guhangana n'abo bantu bera b'Imana. Intambara turwana ubuzirahagije, umwami wacu ntazadusubiza mu ntambara ngo twongere gutinya urusaku rw'amasasu no guturagurika kw'amabombe. Ibyo birarangirana n'iyi mibiri, icyo gihe ni uzirwanirira wenyine kandi ngo bazavunagurika nta ubakozeho. Azaba rero agira ngo yerekane yuko ari we wenyine ufite ijambo imbere y'ibyiyita ibihangange n'amahanga yo mu isi yose azaba agomba kuyigarurira. Aho rero igihe bazaba bagiye kumaraho ubwoko bw'Abayuda nibwo Kristo azamanuka n'ingabo ze, abo bagizi ba nabi bashake kubarwanya kuko tubisomye hariya. Aho niho bazamenyera ubutware n'ububasha bwa Kristo. Kuko iyo nyamaswa n'umuhanuzi w'ibinyoma bazafatwa mpiri bajugunwe mu nyanja ya kumuriro, ingabo zabo zicishwe umwuka uva mu kanwa kuhetswe na ya farashi ari we Yesu. Bisome muri Zaburi ya kabiri ibice 2:3, ubisome mu rwa kabiri rw'Abatesalonike ibice 2:8, ubisome mu byahishuwe 19 umurongo wa 19 n'uwa 21. Ibyo birakwereka neza ibyo tuvuze hano. Uko ni ku bwami bw'isi bwarwanyaga Kristo n'ubwoko bwe buzatsindwa ku mugaragaro kugira ngo hatangizwe ubwami bw'amahoro isi itegereje imyaka 2000 n'ibihumbi. Ntabwo turigera tubona ubwami bw'amahoro. Isi irayabeshya na gahe gato, abaturage b'igihugu kimwe kimwe bakabona agahenge k'igihe gito, ariko mu by'ukuri nta gihugu kiraho abaturage bacyama ahora sesuye, wenda bayaduha bakarinda umutekano bakagira gute, ariko ibintu byose ntaba ari shyashya. Habonekamo n'abakirogoye, hakabonekamo n'ibirwara bikananira abavuzi bacu, hakabonekamo n'abanzi baya amahoro bakayarwanya, ubwo n'ubundi ibintu bikongera bikavurungana. Nta mahoro ari mu isi, ariko uwo munsi bizagaragara neza yuko umwami w'amahoro aje gutangariza isi amahoro yari itegereje igihe kirekire. Intego ya gatatu izamuzana ni ukuboha Satani. Ijambo ry'Imana ritubwira ko igihe ya nyamaswa n'umuhanuzi w'ibinyoma bazatabwa mu nyanja y'umuriro, Satani azafatwa mbiri aboherwa ikuzimu kugira ngo atongera kuyobya amahanga. Azabohwa rero imyaka 1000. Bimwe twasomye mu byahishuwe igice cya 20, mbona marayika amanuka ava mu ijuru afite urufunguzo rufungura ikuzimu, afite n'umunyururu munini mu ntoki ze. Afata cya kiyoka aricyo ya nzoka ya kera ariyo mwanze na Satani, akibohera kugira ngo kimare imyaka 1000, akijugunya ikuzimu arahakinga, ashyiraho ikimenyetso gifatanya kugira ngo icyo kiyoka kitongera kuyobya amahanga kugeza aho iyo myaka 1000 izashirira. Iyo cyakoranishira gikwiriye kubohorerwa kugira ngo kimare igihe gito. Ndaza kubabwira cyangwa nzababwira igituma iki kiyoka kizongera kubohorerwa kugira ngo kimare igihe gitoya. Impamvu yabyo iri imbere mu iri somo turimo twiga ry'ubwami bwa Kristo bw'imyaka 1000. Intego ya kane, azabaje gutabara no gukiza ubwoko bwa Aburahamu bwirwa Isiraheli. Intumwa Pawulo avuga ko Imana itataye ubwoko bwayo bwa Isiraheli nk'uko bivugwa mu Baroma igice cya 11 umurongo wa 1. Ushatse wasoma igice cya 9 n'icya 10 n'icya 11 cy'urwo rwandiko rw'Abaroma, uhasanga neza uburyo Abisiraheli Imana itabibagiwe burundu. Tituvuge ngo nuko babambye Yesu, ngo nuko ngo bacogoye mu by'iyobokamana, uyu munsi bakaba bakora ibyaha byinshi, ariko Imana ntizibagirwa isezerano yagiranye na basekuruza ba Aburahamu na Isaka na Yakobo
ndetse n'abandi bahanuzi babo Imana bafite umugambi mwiza wo kuzabatabara no kubakenura kugira ngo ibakize akaga k'ibyago byise bizaba byabamanukiye. Mu gihe rero Kristo azabaje hano ku isi azarengera izo ntore zayo ziri kw'Abayisiraheli bazaba basigaye ari bakeya n'abazaba barokotse inkota ya Kristo kuko azabateza umubabaro ukomeye n'akaga n'urupfu rw'agashinyaguro kuko bivugwa muri Yeremiya ibice 37:7 bikavugwa muri Zekariya ibice 12:1 kugeza 3 Kristo azakoranya Abayisiraheli bose bazasangwa bakiri mu mubiri agirane nabo isezerano rishya ati mwicare mbabwire noneho mbaha amabwiriza n'amategeko ndaje azaba ari fiyeri ryabo bazasangwa bakiri bazima ibyo nanone aho azagirana n'abisezerano rishya tubibona muri Yeremiya ibice 11:10 kugeza 14 tukabibona nanone muri Yeremiya ibice 31:35 kugeza 37 n'ibice 33:14 kugeza 21 nubwo Isiraheli yiyononnye ikanga ubwami bw'Imana ubwo yabambaga Mesiya wabo ari we Kristo ariko kubw'isezerano Imana yagiranye na basekuruza babo ntabwo izabareka burundu abazasangwa bakiri mu mubiri mu gihe Kristo azaba agarutse gutangiza ubu bwami bwe bw'imyaka 1000 nibo gusa bafite amahirwe yo kwakira agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu kuko bazamwemera byanze bikunze ari nabyo uzabona muri bya bice 3 maze kubabwira icya 9 n'icya 10 n'icya 11 by'umuhanuzi Yeremiya ayo mahirwe rero ntareba Abayisiraheli bazaba barapfuye muri iki gihe baranze agakiza kuko batigeze bamenya umukiza abo bazarimbuka nk'abandi banyabyaha bose ariko abapfuye bizera Kristo bo muri bo amena bazaba bari kumwe natwe muri ibyo birori no muri ubwo bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000 intego ya 5 ni ugusohoza ubwami bw'Imana mu bantu ku mugaragaro iri jambo ubwami bw'Imana ryari riri mu mugambi wayo kuva yarema umuntu bwa mbere muri Edeni niho Imana yagambiriye ko igomba kurema umuntu akaba umwami agategeka toute la création divine iby'Imana yaremye byose yagombaga gushyiraho umutegetsi umeze nkayo ufite ishusho yayo ufite ubwenge bwo gutegeka ibindi bintu kandi koko murabyibuka ko umuntu yabikoze neza yita ibindi bintu byose amazina akorana n'Imana kugeza ku munsi wo kwiyonona agacumura niho abantu batangiye kugenda batakaza ubwami baremewe muri Edeni rero ni intambwe ya mbere tubonamo iby'ubwami bw'Imana aho ijambo ry'Imana rivuga ngo turimo umuntu ase narwagira ishusho yacu batware wabisoma mu itangiriro igice cya mbere 26:26 iri ni itangiriro ry'ubwami bw'Imana ku kiremwa muntu kandi yashatse ko umuntu agira uruhare mu bwami bwayo muri Edeni ni ikintu cya mbere kikwereka ko Imana yashakaga ubwami mu bantu. Icya kabiri ni mu gihe cy'amategeko. Imana ubwayo niyo yagaragaje ubwami bwayo mu Isiraheli kuko niyo yatangazaga amabwiriza n'amategeko bagenderaho nk'uko biboneka mu gitabo cyo kuva ibice 19:6. Nicyo gihe abateolojiya bita teokarasi igihe cy'ubutegetsi bw'Imana mu bantu ariyo yiyoborera ariyo yitegekera ubwoko bwa Isiraheli. Icya gatatu Imana yashatse ku bwami bwayo buba mu bantu ni mu gihe cya Kristo ubwo yazaga hano mu isi ubwami bw'Imana bwigaragaje muri we busa n'uburi ku mugaragaro mu buryo bw'umubiri wa Yesu kuko babonye ubwami bw'Imana buri gukora ibitangaza bitandukanye buzura abapfuye buhagurutse ibirema buhumura impumyi ubwo ni ubwami bw'Imana bwari mu bantu buri kugenda bwigaragaza wabibona muri Matayo ibice 12:28. Intambwe ya 4 y'ubwami bw'Imana yashakaga mu bantu ni ubwami bw'Imana mu itorero. Yesu amaze gutangiza umurimo w'itorero hano mu isi nyuma y'urupfu rwe rwo ku musaraba no kuzuka kwe yari komeresheje umwuka we ubwo
ubwo bwami bw'Imana bwatangiye gukora mu itorero kuva icyo gihe kugeza uyu munsi no kugeza ubwo rizazamurwa rikakurwa mwiza nicyo gituma ubona mu itorero harimo amabanga akomeye y'ubwami bw'Imana harimo kwirukana amashitani kwiboneye n'amaso yacu ubwami bw'Imana bwirukana abadayimoni mu bantu kwiboneye n'amaso yacu ubwami bw'Imana bukiza abantu barabasaze biruka ku gasozi ubwami bw'Imana busenyera nyabingi n'ibindi bigirwamana abanyarwanda bo hambere basengaga bene byo bakagira ubwoba ati tubishenye byatumara abanyamasengesho tukagenda tukabisenya tukasatura amasekuru yabyo tugatwika hari naho byagiye bitabururwa babiteza abantu nuko bikavuza induru ariko bikarangira bihunze ibyo ngibyo ntabwo ari ibyo tubwirwa gusa mu mirongo ya Bibiliya tutagira ngo twizere Imana yo mu nyuguti gusa nibyo kwiboneye ubwami bw'Imana bwagiye gukora tubireba abari bapfuye bagasengerwa bakagaruka mu mubiri n'izindi ndwara zikomeye za sida n'ibindi ubwami bw'Imana bugenda buzikura mu bantu n'iyi coronavirus yogogoje isi ubwo ubwami bw'Imana bukiri muri isi turimo turayikubita inshuro mu izina rya Yesu yabi si yose yari ihagurutse igasenga ahubwo abantu bagapfukama mu nsengero hakabamo ibiterane byo guhamagara Imana tutikanga ngo iradufatiramo ziriya ngoro ni ingoro z'Imana zirikwa insengero z'Imana nizo gupfukamwamo ahubwo tugahamagarira mu Imana mu karibu kundu akaginga ka coronavirus tugakubita inshuro kubw'amasengesho n'amarira yabera abagize ubwami bw'Imana bugenda bwiyerekana mu nyumve neza bene data namwe bayobozi bacu ntabwo ibyo ndi kuvuga ari brage ntabwo ari urwenya ndimo ntabwo nahagarara kuri kamera ngo mpagarare imbere y'abantu ibihumbi n'ibihumbi ndi kuvuga ibintu by'amasigara kicaro n'uyu munsi wa none ndi umuhamya wo guhamya ko ibintu byana n'iyisi yose kubera ku bwami bw'Imana bugifite ababuhagarari hano ku isi birwa itorero nicyo gituma turi kuburwanya kwivuye inyuma ibyo mbabwiye bimwe nibyo nagiye mbona nibyagiye biba mbihagazeho tubisengera tukabona Imana ikoze ibitangaza maze abantu bakagira bati nukuri aba ni abantu b'Imana nanu ubwo buryo itorero ryakuze kugira ngo abantu bamenye ko ritandukanye n'ibindi bintu byo mu isi hari byananiye abadogiteri itorero rikabishobora ntimubone ngo nuko itorero riri kugenda risa n'iriteraganwa n'imiraba iby'iyobokamana bigenda bisa n'ibikendera bidahabwa agaciro gakwiriye ariko torero ni mwihangane ni mube maso isi tugira uko ishaka ariko databuja turacyari kumwe kandi umunsi yagurukiye kutwerekana imbere y'amahanga tukiri no mu mubiri azakora ibintu bituma n'abadusuzuguye bamenya yuko twari ubwoko bw'Imana ndimucirwe intege n'abanyabyaha buzuye mu itorero bari kugenda batuma bisi badusuzugura bakadusebya ariko umugeni wa Kristo aracyahari ni mukomere nge namwe turahari kuko iyo ujya kuvuga umugeni muzima wihera wowe tuhera kwani ngo ariko bahari abera bakiriho none se wowe bivuga nturuwera amen ale amen imana yacu ni nziza ibyo rero cyari igice cya mbere kize inyigisho cy'ubwami bw'Imana mu bantu noneho rero tugiye kwinjira mu gice cya kabiri kuvuze izo ntego zizazana Yesu impamvu agomba kuzana ubwami bwa hano mwiza ndagira ngo mu gice cya kabiri cy'inyigisho zacu tuzarebere hamwe ibijyana n'ubu bwami bwe bw'imyaka igihumbi nyirizina tuyinjiremo kuko ubundi yari nayo ntego nyamukuru yacu ni ukugira ngo dushobore kurebera hamwe iby'ubu bwami bw'Imana mu bantu ibindi kwavugaga byari ibijyana n'uburyo n'intego zizamuzana